Si igitangaza guhura na bamwe mu rubyiruko ruvuga ko rwagiye kwiga rutekereza ko nirurangiza kwiga ruzahita rubona akazi kajyanye n'ibyo bize, basoza amashuri bagasanga ibyo batekerezaga bitandukanye n'ukuri kuko barangije kwiga bakabura akazi kajyanye n'ibyo bize, bitewe n'uko ibyo bize nta myanya ipiganirwa yashyizwe ku isoko ry'umurimo cyangwa ugasanga yashyizweho ntihagije ugereranyije n'abarangije kwiga. Abaganira na Radio TV10 n'abanyeshuri ndetse n'abarangije kwiga bo mu karere ka Huye. Ku isoko ry'umurimo ni wavuga ati si ibintu nurangiza kubyiga uzajya hanze ukora iki, ugasanga ni nka gahunda gusa umuntu aragiye yarize ariko atazi ngo ese ninsohoka nzajya gukora iki. Ko nimba ngiye nari niteguye nko kwiga wenda imyaka 3 nayirangiza nkabura akazi bigasaba ko njya kwiga indi, nyine biba bintwara igihe kinini ntateganyije gukoresha niga. Iyo aje kwiga ikintu muri kaminuza ayasohoka agasanga ntago nyine ashobora kukiga, bizatuma planning ibintu atari yaraplaninze abifate nko guta umwanya. Ikindi gihe twibaze ese abize icyo ngicyo agiye kongeraho bizagenda bite, n'ahandi usanga nyine bitera kubura kw'akazi, ugasanga abantu badafite akazi ni benshi kuko opportunities zihari twese turi gushaka kuzirukankiramo tubyigira, n'ababyigiye nabo bakabibura. Akenshi abanyeshuri biga ibintu muri teori ugasanga ntibabihuje koko na reality iri ku isoko. Uru rubyiruko rusaba ko leta yabafasha hagashyirwaho imirimo ijyanye n'ibyo bize. Kuri leta nge ikintu nayisaba, ikintu cya mbere ni uko yashyira imbaraga cyane muri ubu bumenyi twakwita ubwo ku ruhande. Tubihere hano muri kaminuza, ntitujye kubifata nk'andi ma professional course biduhende tubyishyurire, ahubwo babishyire muri curriculum, ahubwo batume noneho umuntu icyo yize ashaka kuba ari cyo kora. Bakabaye babireho akavuga ati muri imyaka 5 ahantu hazaba hari akazi runaka, reka dushyira aba bana muri ino faculty biga imyaka 4, noneho muri uwo mwaka wa 5 bazaze basanga hari akazi bashobora kujyamo. Ikintu twasaba leta by'umwihariko kaminuza y'u Rwanda nuko yafasha abanyeshuri bari kwiga hano bakajya biga teori babona naho gukorera pratique. Kwivugwa n'urubyiruko, Nkurunziza Joseph, umuyobozi wa kaminuza y'u Rwanda ishami ryigisha ubukungu n'icungamutungo, avuga ko mu guhangana n'iki kibazo kigaragazwa hari amavugururwa ya programme. Kandi programme zacu ntabwo zibaho mu gihe cyose, tugenda tuzihindura tugendeye ku isoko ry'umurimo nuko rigenda rihinduka. Nababwira ko ubu programme dufite inshyashya dutangiye uyu mwaka, dufite abanyeshuri mu wa mbere kubera ko izindi zari zimaze imyaka 5 kuva muri 2017 twifuza kuzihindura kuko hari ikintu gihinduka. Isoko ry'umurimo riri dynamic, ntabwo riri static. Ni nayo mpamvu programme zacu dukomeza tuzihindura tugamije yuko umunyeshuri wacu asohoka afona akazi cyangwa ashobora kwihangira umurimo. Uyu muyobozi kandi avuga ko nka kaminuza mu gufasha abanyeshuri bari kwiga kubona akazi hari kwifashishwa ba rwiyemezamirimo batandukanye bafasha abanyeshuri mu kubereka uko bagomba guhuza amasomo biga mu guhanga umurimo. Gahunda yo kwihangira imirimo ni gahunda ya leta igamije kugabanya ubushomeri, aho kuva mu mwaka 2017 kugeza mu mwaka 2014 u Rwanda rwihaye intego yo guhanga imirimo mishya miliyoni 1,500. Imibare igaragazwa n'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare igaragaza ko kuri ubu hamaze guhangwa byibuze imirimo igera kuri 90%. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV10 mu ntara y'Amajyepfo.